ahubwo tukabaye twibaza ayo mafaranga yigurijwe muri icyo gihe hagati ya 2019 n'ubu yagiye he ni menshi cyane tubanze tu kuko ni menshi cyakabiri ese amafaranga ariho arashorwa mu bikorwa bifitiye abanyarwanda akamaro kurusha ibindi nge navuga yuko ubu ngubu nkozi sesengura uko tumeze ubu ntabwo ari byo I think the economy is really doing very bad if you look at what the English call the fundamentals of the economy they all indicate that the economy is really doing bad ntabwo navuga ko bwarindi mutse ubukungu ahubwo buragana harindi muka muri make navuga yuko ubukungu bw'u Rwanda bwifashe nabi cyane ndetse n'imibare irabigaragaza Shuti bakunzi ba Pax TV Reme News twongeye kwasuhuza tubaha ikaze ku biganiro byacu haracyegiye tutaganira nararwaye ari kubunda hari uyu munsi tukaba tugiye kuganira na Dr. Kayumba Christophe twabonye ibitekerezo bya benshi bavuga ngo ko tudaherutse kumuganiriza kandi yarabahaga amasomo ndetse n'ibiganiro byiza n'ibitekerezo byiza byubaka igihugu ubu rero twongeye kumusura iwe mu rugo tukaba tugira ngo tuganire uraho Dr. Kayumba Christophe muraho bwana Williams ndetse n'abakurikirana televiziyo yanyu ndabasuhuje muraho urakoze cyane karibu na none mu biganiro byacu uyu munsi dufite ingingo navuga ko ari nshya mu byo twaganiriyeho ariko si nshya cyane ubushize watuganiriye ku butabera utubwira ibibazo inzitizi n'ibitameze neza ibitagenda neza mu butabera uyu munsi rero ntabwo ariko wanatangaga umuti uti byaba byiza byakemuka bigenze bityo uyu munsi ntitugaruka ku butabera ko twabutinzeho ahubwo tugiye kujya mu kibazo cy'ubukungu cyangwa se uko ubukungu bwifashe mu gihugu Dr. Kayumba Christophe nk'umwarimu naribonye nk'umusesenguzi nk'umushakashatsi wagiye uhura n'imibare kenshi inyuranye mu by'ubukungu n'ibindi byiciro by'ubuzima ubukungu u Rwanda mu mboni yawe bwifashe buti muri make navuga yuko ubukungu bw'u Rwanda bwifashe nabi cyane ndetse n'imibare irabigaragaza ndetse ni nayo mpamvu ejo twandikiye twatanze itangazo twandikira leta dusaba yuko bahamagaza inama yahurirwamo n'abahanga mu bukungu n'abashinzwe ubukungu n'abanyapolitike bose tukaganira ku kibazo cy'ubukungu kitameze neza kuko kugira ngo umenye ko ubukungu bumeze neza cyangwa butameze neza nibura ureba nk'ibintu bitanu byose ubu bimeze nabi kanguhe imibare igipimo cya mbere ni ukuntu ubukungu bwiyongereye cyangwa bwagabanutse Banque Mondiale itwereka yuko hagati ya 2019 n'ubu ngubu ubukungu bwagabanutseho 16% wibuka yuko kuvutse u Rwanda rwabaho ntabwo ubukungu bwayo bwari bwiyongera ku mwaka kuri 16%. Cyo ni igipimo cya mbere kireba umusaruro mbumbe w'igihugu GDP. Igipimo cya kabiri bareberaho ubukungu ni amadeni mufitiye ibindi bihugu angana iki. Amadeni ubu ngubu muri 2019 amadeni yari 58 n'igice kimwe ku musaruro mbumbe w'igihugu. Ubu ngubu amaraporo ndetse amaraporo ya ministeri y'imari n'igenamigambi yacu arerekana yuko amadeni ubu ngubu ageze kuri 76% n'ibice 2%. Iryo ni deni iyo niho bita crisis. Igipimo cya gatatu tureberaho ukuntu impamvu tuvuga ku bukungu bwacu bumeze nabi ni igipimo kijyanye n'abakora mu gihugu muri 2019 kuvuga abafite akazi cyangwa batagafite ubu ngubu muri 2019 abatagafite bari 13%, ubu ngubu ni 22% kandi bakiyongera. Igipimo cya kane ni igipimo kijyanye
n'ubukene mu gihugu. Banki Mondiale muri raporo yasohoye mu kwa mbere muri 2021 ejo bundi yerekana yuko ubukene bwiyongereye ku gipimo cya 5 n'igice kimwe ku ijana. Ni ukuvuga abanyarwanda 550,000 bagiye mu bukene. Iyo raporo iranerekana yuko nakuko navuge na Benel banki yacu y'igihugu iravuga yuko ifaranga ryaguye ku isoko kuva 2019 kugeza ubu ngubu ku gipimo cya 13.3%. Ifaranga ryagiye hasi ubundi hafi ifaranga rya idolari rimwe ryaguraga 900 y'amanyarwanda ubu ngubu bigeze ku 2,000 noneho reba n'ikindi kibazo kijyanye n'ubushobozi bwo kujya ku isoko bwaraguye n'ubushobozi bwo gukora ibintu byo bita mu cyongereza supply nako bwaraguye ibikorwa byaraguye se ibyo byose biragaragaza yuko ubukungu bw'u Rwanda bumeze nabi ni nayo mpamvu twahamagaje iriya nama y'abanyarwanda batandukanye y'abahanga mu bukungu y'abashinzwe ubukungu y'abanyapolitike batandukanye kugira ngo tuganire icyo kibazo tukibonere umuti. Mu bintu bitanu bavuze hari bibiri nshaka kugarukaho. Hari icyo bavuze ngo kimyenda igihugu gifitiye amahanga, icyo bakivuze ari cya kabiri. Icya kane bavuze ni ikibazo cy'ubushomeri mu gihugu cyangwa se abafite akazi, igipimo cyangwa umunzani w'akazi n'ubushomeri. Duhereye ku cyo bavuze ari cya kabiri cy'abafite cy'ikibazo cy'imyenda igihugu gifitiye amahanga. Ese imyenda igihugu gifitiye cyo ubwacyo gifitiye abenegihugu nka kuriya Benel ihora ifata impapuro mpesha mwenda abanyarwanda bagatanga amafaranga yabo Benel ikabajya mu mwenda ubwo n'igihugu cyabajya mu mwenda byo kutabivuze bibarizwa he naye ikibazo cy'ubushomeri ese kuki kitakwitirirwa COVID ko hose ku isi yatse benshi akazi. Urakoze. Ikibazo cy'imyenda buriya iriya mibare natanze ya 76.2% umusaruro mbumbe w'igihugu ikubiyemo imyenda y'abanyamahanga ndetse n'imyenda y'imbere mu gihugu yose ugiye kureba yarazamutse. Nkibaza yuko ibyo ngibyo ari ibibazo bikomeye ariko cyane cyane imyenda y'abanyamahanga niyo ibabaje cyane kuko tuyishyura mu madolari. Kubera ko tuyishyura mu madolari rero bituma n'amafaranga dutanga agenda yiyongera kubera ko idolari rigenda ryiyongera umwaka ku wundi. Bivuga ko Rwanda ashobora gufata nk'umwenda wa biliyoni miliyari imwe rukazishyura miliyari ebyiri bitewe n'ifaranga rigenda rihindagurika. Ibyo ngibyo birashoboka cyane. Nk'ubu ngubu nakubwiye ko mu mpera za 2019 idolari rimwe ryaguraga hafi amanyarwanda 900 ubu ngubu ni 1,000 arenga. Ni ukuvuga yuko n'umwenda twari dufite icyo gihe wiyongereyeho 13.3% nk'uko ifaranga ryaguye muri kuri icyo kigereranyo. Kandi navuga n'ibindi bintu bitatu ku mwenda cyane cyane w'amahanga. Iyo ikibazo umwenda w'amahanga ugira ahanini ni ukubera ko bishoboka yuko yari ubaye urengeje ikigero runaka nk'ubu icyo tugezeho ubushobozi bwo kwishyura buragabanuka. Iyo hariho rero nubwo bubura ibyo ngibyo bishobora gutuma amahanga kizere yabari bagufitiye kigwa kijya hasi. Cyakabiri bishobora gutuma abemera kukuguriza baguca inyungu nyinshi kubera ko kizere cyo kwishyura kiri hasi bakabona ko bagaruriza mu kuguca inyungu nyinshi. Icya gatatu bituma n'abandi mwakoranaga ku isoko icyizere bagita igihugu ugasanga hari aho bigeze nka Zambia byayigezeho ejo bundi aho bimwe mu bikorwa by'igihugu ubiha abanyamahanga ngo babijere bakuremo ya yandi yabo. Wabonye muri Zambia ko ngo ikigo cy'itangazamakuru ubungubu ngo bagihaye abashinwa ngo bakiyobore aeroport bayiha abashinwa ngo
abashimwe ngo bayobore kugira ngo bakurema yabo Zambia itashobora kwishyura ariko natwe kibazo kirakomeye kuko ugiye kureba na bije y'uyu mwaka ministeri y'imari n'igena migambi yagejeje imbere y'inteko ishinga amategeko ministeri y'imari ni ifite amafaranga menshi zakoresha kurusha izindi ngahuka nkubaze ministeri y'imari kuri iki gituma ariyo narabirebye ndibaza cyangwa nuko ari hemba ibindi bigo binyuranye cyangwa se ubundi sibyo ntibihembwa mu mafaranga y'izo ministeri ari amafaranga ntabwo arayo azahemba ibigo bakorana kuko ministeri y'igenamigambi kimwe mu byikora ni uguha ibyo bigo amafaranga ahubwo bazakoresha bazishyura niha niyo yemeza amafaranga za ministeri zindi zikoresha ibindi bigo bikoresha hanyuma iyo ministeri y'imari n'igenamigambi ahanini ni ukujera politike y'imari so ariya mafaranga rero ahanini naye zishyura amahanga kuko niyo yishyura niyo bahinguzanyo ni nayo izishyura birerekana rero yuko amafaranga menshi ari kuri ministeri zakoresha izayakoresha kwishyura yanguzanyo twavugaga ni ikibazo rero gikomeye kuba kandi niba wanarebye na bije batanze mu nteko y'uyu mwaka 2021-2022 yiyongereho 9.18% kandi amafaranga bazakoresha umunsi ku wundi ni ukuvuga yo kurya ni 49.2% azakoresha mu iterambere ni 50.8% urabona kuba amafaranga ajya mu bikorwa by'iterambere ari makeya nacyo ni ikibazo nibaza rero yuko icyo kibazo kijyanye n'inguzanyo zaba ari iz'amahanga cyangwa iza hano mu gihugu ni ikibazo gikomeye tugomba gushyira hamwe gushaka igisubizo none wari uvugaga n'ibintu bijyanye n'akazi ngo n'ahandi akazi ngo no mu bindi bihugu COVID yatumye abantu benshi babura akazi ibyo ngibyo nibyo ariko nkuko nakubwiye hari n'ibindi bihugu ubu ngubu ahubwo akazi gatangiye kuboneka cyane kubera politike bashyizeho yo kuzanzamura ubukungu bwabo twebwe rero turavuga tuti ibuka ndiho ndakubwira hagati ya 2019 na 2021 ubu inguzanyo y'amahanga yiyongereyeho 26% n'igice kimwe ku ijana 26% n'igice ku ijana iyo ayo mafaranga yagiye yakabaye yaragiye kuko mu bindi bihugu izo nguzanyo bazishyize mu mishinga ituma ikonomi ikura twebwe twayashyize so ikibazo ntabwo ari uko COVID yatumye hagenda ubuzi abantu batakaza akazi ibyo byabaye ahantu hose ikibazo nuko tutashyizeho politike ituma abantu batangira kubona akazi nk'uko izindi za ekonomi zimeze nkibaza rero yuko icyo kigomba gukorwa ni ugushora imari mu bikorwa bituma abandi banyarwanda biyongera kubona akazi kubera yuko ibyo ngibyo tutabikoze ekonomi zakomeza imanuka none iyo turebye ku bijyanye n'ubukungu none tukareba amafaranga agenda atangwa mu bintu binyuranye imyenda igihugu gifite harimo imyenda yubatse convention harimo imyenda yaguze Rwandaya ni amafaranga menshi ubundi gufata ibifite imyenda minini cyane hari henshi mu bikorwa by'ubwubatsi mu bikorwa by'ibikorwa remezo nk'izo ndege zaguzwe za Rwandaya za Airbus zaguzwe ku myenda n'indi myinshi ntiriwe ndondora ese iyo myenda yose ukurikije uko igihugu gihagaze n'ibyibanze gikeneye ijya mu byibanze bifitiye abanyarwanda akamaro cyangwa abanyarwanda bakeneye cyangwa hari n'igihe ijya mu bitihutirwa cyane ikibazo cyawe kirimo ibice bibiri hariho ibikorwa remezo birimo gushorwamo imari ha convention amahoteli atandukanye Rwandaya arena hariho urabaza niba ibyo ari ibikorwa byakabaye bishorwamo cyangwa hari n'ibindi mbere y'uko ngusubiza icyo kibazo kambanze nkubwire yuko urebye imibare ituruka muri ministeri y'imari n'igenamigambi
inguzanyo yikubye hafi 30% birenga ntabwo ari amafaranga yigujwe kubaka ibyo bikorwa bwo mubwiye ko ari amafaranga yigujijwe hagati ya 2019 mu mpera za 2019 na 2021 ni imyaka ibiri kandi convention ntabwo bayubatse jo bundi Rwanda ya ntago ba izo mpendege ntago bazubatse muri iyo myaka ibiri iri ya arena ntago bayubatse muri covid so ikibazo cy'ambere ahubwo tukabaye twibaza ayo mafaranga yigurijwe muri icyo gihe hagati ya 2019 n'ubu yagiye he ni menshi cyane tubanze tu kuko ni menshi cyakabiri ese amafaranga ariho arashorwa mu bikorwa bifitiye abanyarwanda akamaro kurusha ibindi nge navuga yuko ubu ngubu nkozi sesengura uko tumeze ubu ntabwo ari byo biriya bikorwa wavuze ni ibikorwa byiza cyane bizatanga umusaruro mu gihe kirekire long term dushingiye kuri ya strategy yo kubakira yo gutuma Rwanda ruba igihugu aho abantu baza gushora imari ba ubukungu bwose bukaba bwaka karere bukaba buzingiye hano nge nibaza yuko nayo iyo strategy ijyana amafaranga menshi ariko ibi umusaruro wayo ntabwo ugera ku banyarwanda benshi ni umusaruro uba ugera ku banyarwanda bake kambanje mubaje n'abanyarwanda bangahe bashobora kugenda kuri Marriott bakigurira gacyayi bacye cyane wari wa ushobora kujyayo ukajyana yo umukunzi wawe muri weekend nk'ubu ugatumiza ibiryo n'abana bagatumiza ji bakanwa icyo gihe wabangije byinshi mu byatugatunze urugo hafi abanyarwanda 98% ntabwo bashobora kujya muri ibyo bikorwa bakoze nubwo bifitiye akamaro igihugu mu gihe kirekire ariko umusaruro ntabwo ugera kuri benshi rero niyo mpamvu nk'ishyaka ryacu dushyigikiye iterambere rishingiye ku muturage ku mucuruzi wo mu cyaro ku mucuruzi wo mu mudugudu ku mucuruzi wo kuri district ku mucuruzi wo mu karere ibikorwa amafaranga menshi nizo ngizo twiguruza tukazishyira mu nganda z'abanyarwanda kuko nibo bakora umusaruro tujyana hanze amafaranga tukayashora mu bashoramari nkawe Pax TV ndabona mufite kamerimu itangazamakuru kagira ikigega bakakuguriza ukagukora ufite kamera nk'eshatu enye ukaba ufite mikoro birenze imwe ubu ngubu yaba baragushoye imari warampaye na microphone ka mikoro nanjye nkagira urabona Pax TV kuko ushaka kugira ngo urebe ukuntu igihugu kigomba gukira ugomba gutuma abanyarwanda benshi bagira umusaruro batanga iyo amafaranga yagiye mu bikorwa bike bikajyana amafaranga menshi ibikorwa byinshi bigirira abanyarwanda benshi akamaro ntabwo ntibiyabone ahubwo n'igihugu gishobora guhombera ikibazo cy'ubushomeri gikomeza kuzamuka mu gihugu nk'u Rwanda kivuga ko gihanga imyaka imirimo myinshi 100,200 buri mwaka ikibazo cy'ubushomeri kirava he ese imirimo ihangwa ibahe cyangwa se n'ibititabirwa bipfira he ikibazo cy'ubushomeri mu Rwanda ni ikibazo kimaze imyaka myinshi aho gikomoka na ahantu hatatu icya mbere nuko abanyarwanda benshi bakora ibikorwa by'ubuhinzi ariko ubuhinzi bahingira inda zabo 70% irenga y'abanyarwanda n'abanyarwanda bakora ibyo bita mu cyongereza subsistence farming ubuhinzi aho uhingira inda gusa hanyuma abo ngabo ntago wabashyira muri za kategori zikora nabya mini 22% by'ubushomeri twavuga ko biri hejuru kuko hariho abitwa ngo barakora ariko badakora kubera iki kubera umusaruro ibyo bakora ntago bibazanira umusaruro
wongera umusaruro mbumbe w'igihugu kandi bakoze. So cyambere nuko benshi mu banyarwanda bari mu buhinzi. Kandi ubuhinzi atari guhingira isoko. Uko byatandukanye guhingira isoko no guhungira inda. Cyangwa guhingira inda ni isoko cyangwa guhingira isoko gusa. Cyakabiri. Ubushomeri aha kabiri komoka nuko hari abanyarwanda benshi biga ariko ibyo bize batabishyira mu bikorwa ku isoko. Ubushomeri buturuka no mu miterere y'ibyo twigisha muri za kaminuza no mu mashuri. Kubyo twigisha ugera ku isoko ugasanga nta kazi gahari kubera ibyo wize. Kandi ugasanga hari ubuzi bwinshi tubura abanyarwanda babikora tukazana abanyamahanga bakaba aribo babikora cyane bisaba ibintu bisaba tekinike n'iki. Ahakomoka ubushomeri hagatatu ni ukubera yuko sector privé iracyari ntoya ni gato cyane. Leta niwe mukoresha munini kurusha abandi. Kandi ahandi ubuzi buva mu bakora ibintu mu bikorera mu nganda mu makoperative mu bantu bakora iyo bintu bijyanye biva mu maboko yabo. Ahanyuma hakomoka ubushomeri nibaza yuko hariho imyumvire yuko leta ari itanga akazi abantu bagakora bagira ngo leta ntizabaha akazi. Kandi ubundi leta nayo ibeshwaho n'abaturage b'abaturage ibeshaho se nibo bayibeshaho ni nabo yasaba bayitegaha akazi. Nkibaza yuko biri no mu myumvire yacu kubera ko ntabwo bafite bakura niyo mpamvu batekereza kuri leta ku bintu byose. Ntabwo ari ukuvuga ngo ntabwo nibaza yuko ari uko ntaho bakura ahubwo nibaza yuko ari n'ibyo twigishijwe. Nayo mpamvu leta mumwita umubyeyi n'ubyumva se ngo babyita umubyeyi. Kandi leta niwe wibeshejeho niwe wiha umusoro none ukanayisaba ngo ikubesheho urumva ko harimo ikibazo kijyanye n'imyumvire kubera nanone ya myigishirize bwa burezi dutanga yaba twatangaga uburezi buvuga yuko wowe munyarwanda uzibeshaho ugomba kwibeshaho Imana yaguhaye ubwenge karemano Imana yaguhaye amaboko kora nibaza yuko byaba ari byiza. Aha Dr. Kayumba rero dukomeze tukubaza ku bijyanye n'iriya nama uri gusaba. Ni inama yo kuzahura ubukungu. Ese iyo nama urabona ishoboka izakirwa bikumvwa cyangwa n'ubutanga umusanzu wawe niyo batabikora wowe kabagaragaje ko hari ikibazo ese ubundi yakiriwe? Ni ibiki by'ibanze ubona yakemura iramutse iganiweho? Icya mbere nk'uko wabivuze akazi kacu ni ugutanga ibitekerezo by'ukuntu ibibazo dufite byakemuka. Kandi urabizi ko n'itegeko nshinga ryacu rirabyemera rivuga yuko ibibazo dufite bigomba gukemuka binyuze mu biganiro byo bita dialogue no mu bwumvikane. So twebwe kere twumva ko icyo dukora ni itegeko nshinga bisaba abanyarwanda. Niba abo twabisabye bazabyemera cyangwa batabyemera ibyo bizaturuka kuri bo. Ariko nge nibaza yuko kubera yuko ikibazo twagaragaje gifite ishingiro twatanze imibare kandi ubushobozi abanyarwanda bafite gutanga ibitekerezo nibaza yuko abo twabisabye bazabyemera kuko byaba ari ibintu byiza. Icya mbere byatuma abanyarwanda nubwo benshi ubungubu ubukene bubamereye nabi batameze neza nibura bagira icyizere kubabona ko hari igikorwa. Ubungubu iyo umuntu yari umukene akabona bitanaganirwaho ashobora kuvuga ngo ntabikorwa kuko hari ibyo abongereza bita perception. Ibyo utekereza ku bikorwa nibaza ko iyo mitekerezo yahinduka. Icya kabiri ni ibintu byiza leta yakabaye ishyigikira kubera ko bizatuma abanyarwanda batanga ibitekerezo kandi ibitekerezo ni umusaruro amini ni umutungo w'igihugu.
twikizo cy'abanyarwanda n'umutungo w'igihugu baba duhuriye hamwe rero tugatanga ibitekerezo nibaza yuko leta yakunguka icyanyuma byanatuma abantu benshi bagirira leta icyizere kuba iganiriza n'abantu batandukanye igasaba abanyarwanda bava mu mashyaka atandukanye ibitekerezo igasaba abahanga muri ekonomi gutanga ibitekerezo abadasanzwe bari muri leta nibaza ko ari ibintu byaba ari byiza urakoze kwitekerezo wagize ariko none hakaba hari ikibazo abantu bakomeza kwibaza iyo ubukungu bugwa wavuze ngo bumeze nabi cyane buhagaze nabi cyane mu kinyarwanda cy'umwimerere baravuga ngo bwararindimutse kugira ngo ubukungu burindimuke cyangwa bugwe bigeze aho ngaho ababigiramo uruhare wavuze leta muri rusange ariko leta n'inzego nyinshi z'urusobe abantu cyangwa inzego singo kuva ngo mazina ngo kanakanaka ariko inzego zigira intege nke mu gutuma ubukungu burindimuka n'izihe ntabwo navuga ko bwarindimutse ubukungu ahubwo buragana harindimuka buragana harindimuka kuko bipimo nabikweretse kugira ngo umenye impamvu ubukungu bushobora kurindimuka cyangwa bukamera neza twabishyira mu magambo abiri gusa politike y'ifaranga na politike ijyanye n'ibikorwa mu gihugu n'uko bikorwa ibyo bintu bibiri so inzego rero zibigira mu ruhari ya mbere nishinzwe gutekereza igihugu ministeri y'imari n'igenamigambi nigena politike ndetse ikanareba za ministeri n'inzego zitandukanye amafaranga bazakoresha ariko hariho n'izindi nzego katuvuge nk'urwego rw'uburezi nk'ubu Rwanda muri vizio 2020 mwashaka kuba ku bukungu bushingiye ku bumenyi ibyo bimwabigezeho urumva urwego rw'uburezi rwaradutengushye aho ngaho politike yayo iri he hasi ngaho katurebe urwego rushinzwe inganda inganda nayo inganda ziracyari hasi kuko kugira ngo ubukungu bugire neza nuko ibyo umusaruro wanyu bari mwinshi so na ministeri y'inganda nayo ifite mu ruhare katurebe ibijyanye na n'ubuhinzi n'ubworozi urabona umusaruro nawo uri hasi inzego rero zibigiramo uruhari ni nyinshi harimo inzego za leta harimo inzego z'abikorera harimo n'umunyarwanda yewe nawe bavuze ko ari ibintu bibasha gukorwaho inama ibaye ko ari cyagerwaho n'icyo ubona kibasha gusanwa kigasanika n'icyo ubona kibasha gusanwa ariko tigikunde jena icyo kibazo cyawe nagisubiza mu buryo butatu icyambere tugomba gukora nk'abanyarwanda tugomba kwihanganirana tukizerana ntidutinye ibitekerezo bitangwa n'abandi batari muri leta kuko ikibazo kimwe gihari nuko n'ubu ngubu niyukoze niyuvuze ngo habe inama tugane ku kibazo cy'ubukungu umuntu abona ko ari ikibazo hari abavuga bati bakwamagana nkaho gutanga ibitekerezo ari ikibazo tubanze dutangirira buri munyarwanda afite uburenganzira gutanga ibitekerezo buri shyaka rifite uburenganzira gutanga ibitekerezo kandi ibitekerezo ntago birwaza byiza nk'ibi tubanze tubyemere icya kabiri tubikore kuko iyo tubikoze abanyarwanda bagira icyizere muri system abanyarwanda bari bakizera leta ibyo ngibyo tubifite tukanabona n'ibigomba gukorwa kubikora biranatworohera cyangwa byatworohera kurusha kwamagana cyangwa kubona nkaho inama nk'iyo ngiyo ari ikintu kibi nibaza ko harimo n'ikibazo cyo kuvuga ati nk'abariya sinavugana nabo jyewe rwose ndagatangaza ugiye kureba no mu mateka y'u Rwanda nibyo byagiye biba kwigizayo abantu bamwe kubona ko batabikwiriye
cyangwa kuvuga kuti ni giye muhanga genyine bariya ntabwo ntabagira ibyo bintu rero byo gutekereza yuko abari muri leta cyangwa ishyaka riyobora ryo rifite ibitekerezo ryonyine gutega abandi amatwi byaba ari ibintu bibi nibaza yuko twa aribyo ariho twatangira naho ubundi inama nkingi kuva gushoboka ko byahavamo ibitekerezo byatuma tuzanza mu rukungu bwacu nibaza yuko ari ibintu bishoboka cyane.